Yes ashimwe ndabasuhuje mbifurije amahoro va ku mana nitwa Evangelist Xavier Rutabagisha uyu ni umwanya w'ikiganiro imbaraga z'ijambo rihindura Imana ibaho umugisha mwinshi cyane ukuntu kwezi kwiza cyane turi mu kwezi twise ngo ni ukwezi k'ubwiza uyu munsi ndagusabira kugira ngo ugire ubwiza bw'Imana icyo bita kabodi mu gihe buraye ugire ubwiza bwinshi bw'Imana kandi ubwiza mu byukora ubwiza wa mazina yawe ugira ubwiza mu buryo bwose Imana ikugire neza rero uku kwezi turi kwiga inyigisho nziza cyane ifite umutwe ivuga ngo kwemeranya n'ukuri kw'Imana ubushize twize uburyo Imana igira ukuri kandi kukuri kw'Imana gukiza ariyo magambo Yesu yavuze ngo muzamenye ukuri ngo kandi ukuri niko kuzaba batura igihe utamenye ukuri ntushobora kubatuka na gato Imana rero iduhe guhishurirwa Kristo mwuka wera dusange cyane kugira ngo duhishurwe Kristo kugira ngo tumenye ukuri Imana itugirire neza cyane hanyuma iyo nimero riba kurekera ya ushaka kutwandikiraho ibyifuzo bitatu tukagufasha gusenga dukoresha imbuga nkoranyambaga zose dukoresha Facebook Twitter ariyo X na Instagram ndetse na TikTok hose nitwa izina rimwe Evangelist Xavier Rutabagisha wandike E na V wandike Xavier Evangelix nkuko ubona kurekera yawe Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Hanyuma dufite na YouTube channel yitwa Xavier Rutabagisha official. Tuba turi live ushobora kudakurikira kuri televiziyo ugakurikira kuri YouTube cyangwa se ugashaka gusubiramo inyigisho ukabayikurikira kuri YouTube. Hanyuma shimira abantu bose badukurikira bari ahantu hatandukanye ku migabane yose y'isi ndetse hano mu Rwanda iwacu no muri aka karere ka East Africa ahantu hatandukanye tugenda tubona message zanyu kandi n'abatwandikira ku mbuga nkoranyambaga turababona hari abatwandikira message kuri nimero yacu iyo nimero yo kurekera yawe ni yacu ni yanjye iba kuri WhatsApp ushobora no kutwandikira message isanzwe abantu benshi baranyandikira ngerageza kubasubiza ariko mu byukuri hari nubwo ntabishobora cyane kuko hari ubwo message ziza ari nk'ibihumbi bitatu kuzisubiza zose hari igihe biba bigoye bitewe n'imirimo myinshi umuntu aba afite Imana ibaho umugisha rero tudatinze ndagira ngo twihute dusenge hanyuma asome ijambo ry'Imana tuganire uyu munsi turaza kuganira amagambo meza avuga ngo guhagarikirwa n'umugabo ukomeye inyuma yawe hagaze nde ndaza kuvuga guhagarikirwa n'umugabo ukomeye niyo ngisho y'uyu munsi ariko ndagira ngo twihute dusenge hanyuma tubone gusoma ijambo ry'Imana Mana turagushimiye kuduhaye umugisha urakoze ko wongeye kutugarura kugukorera hano hari abantu benshi batambutse bifuzaga kubona uyu munsi ariko turagushimira kutugiriye neza wongeye kuduha kubana n'abera tuganira ijambo ryawe ndasenze ngo umwuka wera abe hano Imana data ibe hano n'umwana wa Yesu Kristo abe hano turasenze cyane kugira ngo ubwami bw'Imana bube hano hano umuntu wese aze gusurwa n'umwuka wera amwigisha ibirenze ibyo twigisha hano kandi imbaraga z'Imana zimanukire kubohora umuntu wese reka ushyigikire ntaba ari njyewe ahubwo icyubahiro cyawe mwami Yesu Kristo kigaragare reka ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rigaragara umuntu wese urwaye akiriye muri iki kiganiro umuntu wese uboshye abohokere muri iki kiganiro umuntu wese uko akwifuza umwiyereke kandi ubikore kwihesha icyubahiro urakoze kuduha umugisha ukawuduhana n'abera bose icyubahiro cyose kibi cyawe umugisha wacu mu izina rya Yesu amen turabizi ko maze gukunda ikiganiro muri benshi muratwandikira byaraturenze abantu badukurikira abantu batandukanye kwa muganga hari n'abakurikira mu kabari muri gereza hari abari kure cyane bihugu by'abasilamu ibyo bintu byaradutangaje cyane kandi tubishimira Imana kuko hari icyo twavuganye nayo Imana ibaho umugisha ndagira ngo tudatinze dusoma amagambo meza dusanga mu gitabo cya Danieli turasoma ibice bitandatu n'umurongo wa 23 wonyine tuganire aravuga ngo Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho umwami ahera ko anezerwa cyane ategeka ko bakura Danieli mu rwobo nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye kuko yari yiringiye Imana ye imwakire neza ijambo ry'Imana uyu munsi turaza kuganira amagambo meza afite intego ivuga ngo guhagarikirwa n'umugabo ukomeye
mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kugira ngo tubashe gutambuka ahantu hakomeye. Kugira ngo tubashe kwakira ibintu bikomeye. Bisaba ko tuba duhagarikiwe n'imbaraga zikomeye. Ntushobora kwakira ibintu bikomeye uhagarikiwe n'umugabo woroheje. Kugira ngo wakire ibintu bikomeye bisaba ko uhagarikiwe n'umugabo ukomeye. Imana ubwayo iyo ihagararanye nawe uca mu nzira z'ibizigu ugatambuka. Imana igufasha ukuboko mukagendana. Hari ibyorezo byinshi bitera wowe ukabirokoka. Nta hantu namwe Imana yatinya kunyuranya nawe. Uko haba hakomeye kose, uko haba hateye ubwoba kose, Imana ijya igendana n'abantu bayo. Amagambo dusomye ni umugabo bita Danyeli. Yarakomeye. Bibiliya ivuga ko yitwaga umugabo ukundwa n'Imana. Marayika ubwe uvuye mu ijuru niwe wabimubwiye ngo Danyeli mugabo ukundwa cyane n'Imana. Imana yanyuzwe n'ibikorwa bya Danyeli bituma ihagararana nawe mu gihugu cy'amahanga i Babuloni ari umunyagano. Bibiliya ivuga ngo Danyeli yari umwizerwa ashinzwe gusoresha ibyinjira n'ibisohoka akomeye cyane. Ariko ngo nta mugayo wamugaragaragaho. Tera umuntu w'Imana. Abantu bashobora guhagarana nawe mu mafuti. Ariko ntabwo Imana ishobora guhagarana n'umuntu mu mafuti. Imana kuko yera ihagarana n'abera. Kandi ikabakomeza mu buryo bwose. Imana nikubwira ngo nzagendana nawe. Nkurindi. Uzabyizere. Mose ajya agurukana Abisiraheli. Imana yitegereje imitima yabo ubwo bajyaga kuva muri Egiputa. Ibarebye ngo ibabona ni abantu batagira guca bugufi muri bo. Ibwira Mose ngo dore aba bantu n'ubwoko butagonda ijosi. Imana ireba imbere. Ni nayo mpamvu tugomba kwiringira Imana. Imana iritegereza ikamenya ibizaba bitaraba. Imana yarebye mu Bisiraheli isanga nta guca bugufi kubarimo. Ngimitima yabo ari yuzuye kwigomeka gukomeye. Imana ibirebye iratangara. Iravuga ngo ndabaha marayika. Mose aravuga ngo ya ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino. Igihe bagendaga inyuma yabo ngo habaga hari inkingi n'imbere habaga hari inkingi. Inkingi y'umuco yabagendaga imbere. Inyuma naho bakagenda inkingi y'umwijima yabatwikiraga ikabakingiriza. Babaye mu butayu umwana agakura yambaye imyenda nayo igakura. Ntabwo imyenda yabasaziyeho. Nta wishwe n'inzara, nta wishwe n'inyota. Bose babayeho icyabishe n'igihe babaga bahemukiye Imana. N'igihe bangaga ubuyobozi bw'Imana. N'igihe bangaga kugendana n'Imana. N'igihe bangaga ubujyanama bw'Imana. N'igihe bishyiraga hejuru bagashaka guca inzira Imana itaciye. Hari ubwo inkingi y'igicu yahagararaga bo bagakomeza bakagenda kubera kwigomeka. Abarengaga inkingi y'igicu bose barapfaga. Iyo uvuye mu burinzi bw'Imana ibyonnyi byose birakona. Hari igihe kimwe Imana yigeze kubwira Yesaya iramubwira ngo nyiranure njye n'uruzabibu rwanjye. Niki nari nkwiye gukora ntakoze ngo narusanze ari uruzabibu ari umurima wuzuyemo amabuye n'urwiri n'ibyatsi ngo ndarufata ndaruhingira nteramo urutoki ndaruzitira. Imana ivuga amagambo akomeye. Iravuga ngo nari ntegereje ko rwera ibitoki ngariko rweze indibu. Byarangiye insina zibaye nk'indabyo. Utekereza uramutse uri umuhinzi ugatera insina. Gutera insina ntabwo byoroshye. Banza ifumbire ugacukura icyobo kinini kayiterekamo ugashyiramo itaka rimwe na rimwe ukanuhira cyangwa se mu bihe by'imvura utegereje gusa kugira ngo ubone ko ikura. Bugacya mu gitondo
wakwitegereza ugasanga ya nsina yaratoshye ariko nta gitoki kizaho byakuba bazabayirandurana umujinya mwishi icyo gihe Imana yabwiye Abisirayeli kubera kudamarara irababwira ngo ngiye gukuraho uruzitiro ngimbwa zinyukanyuke urutoki niko byagenze abantu batajyaga batinyuka Isiraheli bayinjemo birabatangaza cyane hari ibihe byabayeho nta muntu winjira hera hahera ubikora ugapfa abanyamahanga baraje binjira mu rusengero rwa Salomo bakuramo isanduku y'isezerano barayitwara Imana ntiyagira ikibatwara mu bihe byose Isiraheli yagaraga iri mu byaha iri mu kwigomeka Imana yarabasigaga ikigendera bagasigara bakozwe n'isoni nta rugamba na rumwe batsindaga muri icyo gihe ariko mu bihe byose tubona Isiraheli ubwo yumviraga Imana ubwabo ingabo zabateraga zasubiranagamo iyi Imana ihagararanye nawe si ngombwa kurwana n'abantu ubwabo basubiranamo icyo usabwa ni kimwe gusa si ukwikundisha ku Mana ahubwo ni ugukundana n'Imana wowe nayo mukagendana inyuma yawe Imana ikahagarara Tanyera amaze kugambana ngo sinjya muri izi nkuru cyane igihano kwari ukujugunyirwa intare zishonje zimaze iminsi irindwi zitarya bamujugunya mu rwobo ngira ngo yagiye yiyejeje aravuga ati ibyanjye birarangiye ariko we yaravuze ati bibuka ushaka kuko umuntu uhagarikiwe n'Imana urupfu ni inyungu n'ubuzima ni inyungu nta kintu na kimwe mu buzima bwe kitari inyungu niyo Imana imunyujije mu bigeragezo abari mu nyungu ariko umuntu utumvira Imana nta kintu na kimwe kitamubera igihombo urubyaro rumubera igihombo urushako rukamubera igihombo inshuti zikamubera igihombo business ikamubera igihombo buri kintu cyose agerageje gukora kiramurumbira nta na kimwe gishoboka ariko Dawidi yanditse Zaburi yishana na 24 umurongo w'8 aravuga ngo gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi buriya nta gihugu gishobora gukomera kidahagaze mu izina ry'umugabo w'igihangange zabibona muri iki gihugu cyacu tuyobowe n'umugabo w'igihangange abiheshejwe n'Imana yuzuye ubwenge azi guca imanza biriya nibyo Imana ivuga ndaza kubivugaho mvuga ibihugu byagiye bigira ikuzo cyane bitewe no kuyoborwa n'abagabo bihangange abo bagabo bavaho bakaza abandi bagabo batari abagabo nyabagabo ibihugu bikabura demokarasi bigasenyuka muribuka Kadafi ayobora Libya akomeye cyane mu myaka ye nta muntu wasoraga fanta ku muhanda zabaga zihuzuye abantu bakaza bakanywa baguwe neza mu by'ukuri nkuko abantu bateye n'ubundi inyiturano yabo bukeye baramuhinduka bamutanga mu maboko y'ababishabe baramwica barabasezeranya bavuga ngo namara gupfa igihugu kizagubwa neza Libya nicyo gihugu cya mbere ku isi gifite imyenda myinshi cyane niwe kubakwa ku buryo nyuma ye habuze umuperezida ujyaho birangira hajya abaperezida babiri barahirira icyarimwe kuyobora Libya igihugu gisigara kitagira ibendera kibura amava n'amajo uyu munsi abantu bo muri Libya benshi barajya guhungira i Burayi kugira ngo barebe uko baho muri iyo myaka hahungaga bakeye kuko bari baguwe neza muri iyo myaka yayobora wuraga n'umwana w'imyaka 18 atwaye imodoka nziza cyane ya Range Rover abantu baguwe neza batuye mu mazu meza muri ibyo bihe umusore wakoraga ubukwe leta ubwayo niyo yamuhaga amafaranga yo kubukora bakamuha n'amafaranga yo kujya muri honeymoon iyo umukobwa yabyaraga leta yaramuhembaga guhemberwa kubyara gusa uyu munsi ntabwo ushobora kongera ntabwo abantu bose ari bihangange abagabo bihangange mu isi ni bake bavuga ijambo bakarikomeraho batita cyane ku nyungu zabo bita ku nyungu z'abandi Daniyeli yari igihangange akaba inyangamugayo kandi agakiranuka cyane abifashijwemo n'umwuka wera kandi akagira kwiyemeza mu mutima we yari umuntu ugendana n'Imana mu gihe kimwe Imana iramwitura
iravuga ngo naje nerekane ko mbana na Daniel. Bamujugunye mu rwobo rw'inene marayika araza aramutwikira. Ngabumba iminwa y'intare ziratuza abana nazo zishonje ntizamurya buracya ngo umwami aribambura azindukira ku rwobo aribaza ati Daniel inkurikije aho Imana yamutambukije. Hari abantu aburya baruzi nibo bazi imbaraga z'Imana zibana natwe kurusha twebwe, kuko bararabohereza ibintu bigasha mu gitondo tukabyuka turi bazima tutazi uko Imana yanabitwitse. Hari abantu wahombeje babaruzi bateye ubwo bakoresha amamiliyoni n'amamiliyoni Imana yatanze ingabo nyinshi zipfa ku bwabo ntiwigeze ubimenya, ariko abakugirira nabi barabizi. Ushobora gusura umuruzi inshuro igihumbi iteka uko umusuya kugaburira ibyo kurya bihumanye kubera isezerano ribana n'abantu bizera Imana. Muzarya icisha ntacyo kizabatwara. Ntumenye ko Imana yanakurinze. Uyu munsi Imana iramutse iguhishura ibyakurinze byose wasubira kubatizwa byagutangaza cyane, kuko Imana irahambaye. Nta mwenda w'uburinzi Imana igiba amabantu, imyenda yose irayishyura. Buri munsi Imana irakurinda. Iyi mihanda wambuka utambuka ugenda burya impamvu udapfa n'Imana. Ujya wibuka imfu zikomeye wagiye ziguhusha, burya si ukwirinda kwawe. Hari marayika ubana nawe, hari umugabo uhagaze inyuma yawe, ariko iyo ukomeje gusebya Imana gutuka Imana hari ubwo igenda ibyajyaga bigutinya bikagutinyuka. Abantu bizera Imana, abantu Imana ihagarana nabo, bahagaze mu isura y'umuriro. Niyo mpamvu birivuga ngo ubwo udashushe kandi ntunakonje ukabura akazi uyazi ngo ngiye kukuruka, niko byagenze. Ngo ubona abasambanye ukifuza kubana nabo, wabona abajura ngo urubeshyera mwene so, ngo ubona abantu bashusha inkuru nawe ugashusha, mbese uri nyiramushusha. Kandi reka mbabwire, nubona umuntu Imana yahanye, Imana ntabwo igipfa guhutiraho. Imana irakugoragoza ikagukurikirana mu buryo bwose bushoboka. Ntabwo Imana igipfa guhana. Umuntu Imana ihana aba yayinaniye. Ubundi Imana ni inyangamugayo. Imana irinda abantu bayo mu buryo bwose bushoboka. Imana y'amahoro itugirire neza. Nuwuhe mugabo uhagaze inyuma yawe uhagarikiwe nande? Buri sinzi yose uzagira muri ubu buzima iterwa n'izina wishingikirijeho. Abantu batekana ari uko bazi neza ko hari izina bishingikirijeho. Ujya kwerekanwa mu muryango w'umukobwa, wagereyo so ubuko akakubaza ngo uri mwene ndi, burya nyuma yo kumusubiza izina rihagararanye nawe muri uko kwerekanwa kwawe nibwo ugira agaciro. Burira mutsimbwa ati ndi umuhungu wa ministre kanaka, yo yahita bwata ahubwo imuri byicara ukabonaza nyindi ntebe bahishe mu nzu batajya bicaraho bakakwicaza neza. Buriya umuntu ubanye n'Imana akagaragarwaho n'ibimenyetso by'uko ari kumwe n'Imana, abantu baramwubaha. Ariko ikibabaje nuko abantu muri ibi bihe babana n'Imana ukagira ngo ntayo uzi gukubitwana n'Imana ugahora uhunga baruzi kandi wizera Imana, ibyo bintu biragayitse cyane. So ubwo akajya kubaza ati tubwire uri mwene ndi, hari gero itumbwa ati data rwose ni umuntu usanzwe ati abumba amatafari. Ako kanya ubona hinduye isura, ndaje ngiye mwe muganira ngiye hanze kuko nta zina abona riri kumwe nawe. Kandi niko twese tubitekereza, ufite umwana w'umukobwa wumva muhe wamushingira ahantu hakomeye buga cyakaza umusore ko gatabwo barananyanze nta famiye ngira cyangwa se ndi imfubye. Hari ubwo rimwe rero ngatakwakira neza jana kwijana, kuko niko abantu bateye, niko duteye, dukunda kumenya izina riri inyuma y'umuntu. Niyo ugiye gutinya umuntu uravuga ngo nguriya nguzi ko ngari mwene wabo na kanaka, kuko niko duteye, dufite ibintu dutinya. Iyo ugiye gutinya umuntu kumwubaha hari ibyo ushingiraho. Imana itugirire ubuntu bwinshi cyane. Agaciro k'umuntu wese n'izina yishingikirijeho.
Niyo mpamvu Dawidi yanditse muri ya jambo twasomye. Yavuze ngo twebwe dutabarirwa mu izina ry'Uwiteka rikomeye. Ni nako imigani havuga. Imigani 18:10. Ngizina ry'Uwiteka ni umunara muremure abakiranutsi bahungiramo bagakira. Iyo duhungiye mu izina ry'Uwiteka nta kintu na kimwe tutazarokoka. Imana ishimwe cyane. Izina ryiza ryubaka abantu benshi. Buriya iyo umuvandimwe akomeye n'abandi bavandimwe barakomera. Uzirinde cyane cyane abana b'imfura Satani arabanga. Kuko umujyo intero uteye burya kenshi muzacunge n'abana bagukurikira niko bigenda. Ushobora gutwara induru umukobwa ukaba ubuvungukira abantu bose bakagukandagira ugakayuka n'abavandimwe bose bakazajya bakora ibyo byaha badatinya ngo namukuru wanjye byarabaye. Ugomba kujya wirinda cyane. Izina ryiza ryubaka abantu benshi. Izina ribi risenya abantu benshi. Ujye uharanira mu buzima bwawe kubaka kugira izina ryiza, kuko biravuga ngo kuvugwa neza ngo biruta amavuta atamye ng'amavuta y'amadahano. Izina ryiza ryubaka ryubakwa n'ibintu bitatu. Icya mbere, ibitekerezo byagutse, umutima wagutse ukwirwamo abantu benshi. Iyo ufite umutima wagutse, nibyo mubona Afrika yapfuye wowe n'umugabo bitaga Madiba Mandela. Wari igihangage cyane, yafunzwe imyaka 27 arwanya apartheid. Yari umuntu ukomeye cyane, agira umutima ukomeye. Asohotse bamufunguye nyuma y'imyaka 27. Ijambo rya mbere yavuze, yaravuze ngo ndabababarishye. Ntabwo yari akijijwe mu by'ukuri, ariko yari afite umutima ukomeye ukwirwamo abanzi be n'abakunzi be. Yari afite umutima wagutse. Bene abo bagabo ntabwo babaho cyane mu isi, kandi yari afite ibitekerezo byagutse. Nyuma yamaze gupfa, Afurika y'Epfo maze kuva ku buyobozi, habuze undi muyobozi umeze nkawe. Buri muyobozi wose wa South Africa wamushinja ruswa, kuko ntabwo bameze nk'uyu mugabo. Ntabwo abantu bose bameze kimwe. Imana itugirire neza. Hanyuma izina ryiza ryubakwa, ikintu cya gatatu, kuberaho intego nziza. Buri kintu cyose ukoze, uko uvugana n'abantu, uko ushaka inshuti, uko ushaka urugo, umugabo cyangwa umugore, bigaterwa n'intego ufite muri wowe. Ibyo bintu bizagufasha cyane mu buryo bwose bushoboka. Ujye uharanira kubaka izina ryiza, kuko bizajya bigufasha kubaka abantu. Nigeze kujya kwigisha Iburasirazuba, nsanga inkuru irantangaza cyane. Hari umugore wari umurosi, afite abana b'abakobwa bane beza cyane, ariko kuko yarera mama ye ari umurozi ukomeye, abantu bose bagatinya kurambagiza abakobwa be. Babaho imyaka myinshi, umusore wese uje abaturanyi bakamutangira mu nzira baturapfuye. Nyina ni umurozi w'icyamamare, umusore wese ugiye ntagaruke. Abakobwa bageze aho nabo ubwabo bibatera isoni. Cyane cyane abantu babyara, mujye mwirinda. Iyo wubatse izina ribi, ubuhemukira wabyaye. Aba bakobwa byaje kurangira batatanye, bamwe bigira za Tanzania, abandi Bugande, umwe muri baza kuvamo arahunga yigira Musanze. Abayo atangira ubuzima nk'umuntu utagira famiye. Abantu bose bamubaza ngo uri mwene nde, akabasubiza ngo nifubye. Ntaso nanyoka ati ntabo nakuriye muri Orferina, akabisha abantu bose nyine kubera ko bya zina rya nyina nababwira ko nyina yari umurozi. Nta muntu uzongera kumuvugisha bazavuga ati n'uyu ni nkawe. Abantu bose arabahunga arabitaza. Byarangiye hashize igihe kinini, haza umusore murambagiza aramaze tufite ababyeyi ati ntabo barabana bakora ubukwe. Ubukwe burarangira, bumaze kurangira barabana barabyarana rimwe kabiri gatatu. Bukeye umukobwa aza kumenya ko nyina yapfuye atagira abana, nta n'umuntu umuha amazi yo kunywa kubera izina ribi gusa. Byaje kurangira nyuma apfuye, umukobwa aza kwicaza umugabo ngo ati ngiye kubwira inkuru, ndabizi uri bundakarire, ushobora no kunyirukana, ushobora no kunyanga, ariko mbabarire unyumve, basi wumve inkuru yanjye yose ubone kundakarira. Arabimubwira umugabo yari umwana mwiza, arya Imana ikubakira, aramubwira ati rwose nanjye iyo nza kuba wowe nuko nari kubigenza, atariko tugende tujye kureba aho mama wawe yaratuye.
bajyayo abantu baramubona yarashatse ameze neza yaragiye gutangira kubaka izina rye nabagiriza indi zina nyine ngo yabaye mama yashatse umugabo ariko umugabo aramubwira ati yo nza kubimenya mbere yuko tubana ntago nari kugushaka ibi nibyo biba ku bantu bubaka amazina mabi asenya abantu benshi uyu munsi hari abantu basenywe n'amazina yo mu muryango bavukamo cyangwa se ibikorwa byabo iyo uhagarikiwe n'Imana urakomera hari ahantu utazarenga muri ubu buzima nugenda wenyine inyuma ya dagaza Imana hahagarara amateka yawe n'ibimwaro byawe insinzwi zose wagize mu buzima bwawe ziba zihagaze inyuma y'ubuzima bwawe ugomba kwimura ayo mateka ugahagarika Imana inyuma yawe Imana ikakuyobora kuko niko umushumba abigenza ntabwo umushumba agenda imbere y'intama ahubwo azishorera imbere yarangiza akaziyobora zikamukurikira uyu mukobwa byaje kurangira nyuma nyine nyina yapfa yaravuga ati nyine byararangiye icyo nashaka nagira ngo ngire urugo mfite abana icyo ngiye kurwana nacyo nukubaka izina ryiza birangira abaye umubyeyi mwiza cyane ahinduka umuntu nyine wubatse andi mateka meza birashoboka ko wakubaka izina ryiza nyuma y'inkomoko yawe mbi Imana ikugire neza cyane andika inkuru irimo Imana mu buzima bwawe nibwo uzanisha inyuma yawe iyo hadagaza Imana hagarara amateka yawe mabi hagaragara n'ikimwaro cyawe uri wabigenwa n'umugabo uhagaze inyuma yawe iyo Imana ihagaze inyuma yawe ahantu hamwe utazagira hari imiryango myinshi yagiye ikinguka mu buzima bwacu atari ukubera imbaraga zacu n'abantu batuvuganiye kubera ko Imana yari ihagaze inyuma yacu kandi imbaraga zayo n'igitinyiro cyayo byagenze imbere yacu impamvu ubanyeho abanzi bawe si imbaraga zawe ni Imana ihagaze inyuma y'ubuzima bwawe ushorewe n'umugabo ukomeye niwe ukuvugira aho utabasha kwivugira niwe ugeze ijwi ryawe aho ritagera ni umugabo w'imbaraga Imana ishimwe cyane ntabwo Imana tuyibona ruko dufunguye amaso gusa niyo tuyafunze turayibona pfa kubihagaze inyuma yacu Imana tuyibona buri hamwe niyo dusinziriye dushyizweyo tubona imirimo yayo Imana ihabwa icyubahiro umugore w'igihangange bitaga Ellen White nyirakuruza w'itorero ry'abadivantiste bose n'umwe mu bagore bihangaje babayo ku isi yanditse igitabo cyitwa akita ngo uwifuzwa ibihe byose naragisomye mfite amatsiko yo kumenya uwo muntu wifuzwa ibihe byose ninde nari mfite amatsiko nari nzi ko ari umuntu uwo muntu wifuzwa ninde ariko nsanga ngo uwifuzwa ibihe byose ni Yesu naratangaye cyane kirimo inkuru zose n'ibitangaza Yesu yagiye akora n'umugore w'igitangaza cyane wabwirije ubutumwa nabo yuzuye umwuka wera ahagaranye n'Imana ahindura abantu benshi uyu munsi afite abantu bafite imyizerere ku isi yabwirije ubutumwa abantu benshi cyane ibihumbi kubera ko yahagararanye n'Imana iyo uhagararanye n'Imana urakomera naho utazagera muri ubu buzima Imana ihabwa icyubahiro iyo Yesu akurimo nawe urifuzwa Yesu ari muri wowe nawe uhinduka uwifuzwa abantu barakwifuza rwose buriya ikintu abantu batajya bamenya Imana igira urugo mu ijuru wa muri ibyo niko yavuze ngo urugo rw'Imana ngajya runyereka ngo ndurora runyegereshye nutika guhagarana n'Imana uzagarana n'ibazo byawe kandi uzajya umwara buri munsi ibibazo byo birakwizirikaho pe shuti imbizi kakwizirikaho kwiziritse ku bantu nta kintu bigeze bakumarira ariko ufata Imana uyikomeze bitoze gufata Imana cyane isi ntabwo igira ukuri igira ikinyoma yigisha abantu gutuma yigisha abantu ngo uko bashobora kugira ubwiza icyubahiro no kudapfa ariko biravuga ngo abashaka icyubahiro n'ubwiza no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora nicyo cyonyine gusa kijya gituma umuntu ashobora kubona ubwiza akabona icyubahiro akabona kudapfa nuko aba yaramize Yesu Yesu akamubera umwambaro akamubera umwami n'umukiza akagira ijambo rya mbere mu buzima bwe ubuzima butari mu Mana wabupfuye buriya abantu bo mu isi
bitwa ko bakomeye bakunda kwigisha bavuga ngo ujye usubiramo ikinyoma kenshi ngo kugeza ubwo abantu bazacyakira nk'ukuri. Ariko bisi byo byatumye abagabo nka ba Yosefu bakomera, ntago babeshyaga muri bo, ntago Daniyeli yagize ibinyoma. Umunsi bamubaza ngo warasenze kandi byari bibujijwe, yarasubije ngo yego, ntabwo nashobora kubaho nasenga. Umwami ati ibintu wakoze ni ibiki? Iyo wihangana nta kwihangana ngira muri njye ntasenga. Reka abantu bajye batangazwa no kuvuga ngo uyu muntu ntabwo yashobora kwihanganira kutubaha Imana. Igihe cyose afite umutima n'umurava byo gushaka Imana kandi akunze Imana rwose, ayishyizeho umutima we, Imana izajya igenda igushoboza. Ariko ugomba kwiga kumvira Imana, ugomba kwiga gufata Imana. Sinzi niba amagambo nk'aya yo tuyigisha muyumva, kuko dukunda kubona abantu benshi batubaza ibibazo byinshi bimwe binasekeje rwose, ukibaza nk'uyu muntu ukabona n'ibintu bitangaje cyane. Imana niyo igira ukuri kuzuye, naho mwisi baravuga ngo ujye usubiramo ikinyoma keje ngo kugeza ubwo abantu bazacyakira nk'ukuri. Buri ibintu byinshi mubona ku isi byubakiye ku binyoma, ntabwo byabaye. Ibinyoma isigaburira abana bayo ibinyoma. Niyo mpamvu umuntu yizirika ku isi yazagera ku iherezo ry'ubuzima akavuga ngo sanze serambeshye. Amabanga atatu yatumaga Abisirayeli banesha bagatsinda intambara zabo. Ibanga rya mbere bari guhora bayoboza Imana inzira cyangwa se gusenga. Dawidi yakundaga kubaza Imana ngo dutere uzabana natwe. Ba Yehoshafati niko byagenze. Hari n'abandi benshi muri kuko Abayuda bari bagiye gupfa, Esteri aravuga ngo muzajye nimufate amasengesho musenge. Mordekayi n'Abayuda mwese barasenga Imana ibagirira neza. Iryo ni ibanga rizatuma utsinda intambara nyinshi. Ibanga rya kabiri, bajyanaga isanduku y'Imana ku rugamba. Igihe cyose abatambyi bajyaga imbere y'ingabo zifite intwaro, hakaza n'abaririmbyi baririmba, ubundi intambara igatangira bamaze kuririmba babizi neza ko bari kumwe n'Imana. Niyo mpamvu batajyaga baneshwa intambara yayo yose. Ariko ibyo byose byabaga mu gihe babaga biringira Imana. Mu gihe cya Eli, abahungu be bakoze ibyaha bikomeye cyane. Bamaze gukora ibyaha, Imana ibakuraho amaboko, baterwa n'Abafilisitiya, bajyana ku rugamba isanduku nk'ibisanzwe. Isanduku barayibanyaga barayitwara. Umugore w'umwe muri abahungu abyumvise bitaga Finiyasi, umugore wa Finiyasi, abyumvise ngo ahita abyara umwana indi idakuze. Uwo mwana bamwita Ikabodi, bisobanura ngo nta cyubahiro cy'Uwiteka kiri ahantu. Eli ngo yumvise ko batwaye isanduku y'Imana, yari yicaye ku ntebe ndende ngo arahanuka kuba ijosi arapfa. Kuko binjije ibyaha, uku niko bigenda. Hari impamvu urugo rwawe rwinjiriwe n'ibyonnyi byinshi. Kera warasengaga ukayoboza Imana inzira, ukirinda, none inzu yawe baye nk'isenga ry'abagambanyi ry'abambuzi. Ntabwo uzi gufata ibyemezo bikomeye utegeka ngo ibi ntibikorerwe iwanjye, bibere hakorerwa. Nta muntu w'Imana usenga ukijijwe wakabaye yakira abantu mu rugo rwe akabakiriza inzoga, ntabwo bikwiriye. Mu rugo rwawe hakaba nk'akabari, ntabwo bishoboka. Kereka iyo ubana n'umuntu udakijijwe, ibyo byo urabyihanganira ukavuga ati ntarakizwa ndamusengera. Ariko niba mukijijwe umugore n'umugabo, abashyitsi baraza mukabakiriza inzoga, ni gute Satani atazinjana n'izo nzoga? Imana y'amahoro itugirire neza. Hanyuma icya gatatu, bakoragamo isinzi babagaho ubuzima bwejejwe. Iyo babaga bagiye mu byaha, Imana yarabarekaga bagahura n'akaga gakomeye, isi ikabota bagahura n'akaga gakomeye. Uko niko bijya bigenda mu nsengero nyinshi z'uyu munsi. Nta Mana irimo, nta n'umwuka wera urimo. Niyo mpamvu ubona abantu benshi cyane basigaye basa. Abantu barasenga, baririmba, basambana, bakora ibyaha bishoboka byose, ari abasinzi bakomeye. Ariko igitangaza gikomeye ni uko Imana idashobora kubana nabo ngabo. Imana niyo yabivuze ubwayo, ireba ngo ntabwo icyubahiro cyanjye nzagihundi. Imana itugire neza cyane. Umwanzi ukurwanya wirwana nawe, mureka arwane n'icyo wavuganye n'Imana. Ikindi cya kabiri, umwanzi wawe ntukajye umubona nkawe,
ujye ukunda kwitegereza ngo ninde mugabo umuhagaze inyuma, kuko burya n'abanzi bacu nabo inyuma yo hagaze Satani. Niwe umugushumuriza mutuke mubwire nabi mubeshye muci inyuma nibyo ngibyo, ujye ukubita imbaraga ziri inyuma y'uwo muntu, kuko nukomeza kurwana nawe ntabwo urwo rugamba ruzarangira, ariko nukubita imbaraga ziri inyuma ye azatsindwa mu izina rya Yesu. Hari igihe abantu bihisha mu mbaraga z'umugabo umwe bose bagakomera. Buri Burusiya bwagiye bwishingiza kubwo bita Putin bakabibitangaza cyane. Putin akaba umuntu ukomeye. Imana itugire neza. Hagarana n'Imana uneshe ibihe bikomeye uri gucamo. Iyo uhagararanye n'Imana nk'uko igushaka, Imana ihagarara ku buzima bwawe n'ibyo utunze n'abawe bose. Imana iyo uyimitse ihagarara mu bitekerezo byawe ukajya uvuga amagambo akomeye adashobora guhakanwa n'abantu. Hanyuma ahakabiri ihagarara, ihagarara ku ijambo uvuze, ururimi rwawe, icyo watuye cyose kikaba. Imana ikagishyigikira, amagambo yagahinduka nk'umuriro utwika ukongora. Hari inyungu nyinshi zizanwa no guhagarikirwa n'Imana. Iya mbere, utambuka abandi bagwa, ntabwo upfa kunanirwa, kandi urupfu rutsinda ku manywa na nijoro. Inyungu ya kabiri, izina ryawe uko byagenda kose ntirizima. Umuntu iyo yumva Imana ntabwo izina rye rizigera rizima mu buzima bwe. Wahawe ubwenge bwo gukora imirimo itazibagerana mu bitekerezo by'abantu, ubaho mu bitekerezo by'abantu. Kera hari ahantu bitaga muri Atlantide, uzasome muri Google, igitondo kimwe barabyutse basanga aho hantu hatakibaho, hararengewe n'amazi. Ni nk'uko imuhanga ufiteyo mwene wanyu cyangwa se ufiteyo n'akazi n'iki, uri Kigali urateze ugiyeyo, wagira ugasanga ahantu imuhanga ntabwo hakibaho, harengewe n'amazi. Kubera iki? Imana yibuze ahantu umwijima urahatwikirwa, urahatwikira. Imana yamuhora itugirire neza. Iyo rero uri kumwe n'Imana, indi nyungu wunguka ntabwo wibeshya ku bantu. Iyo Imana ihagararanye nawe, kuko igihe cyose Imana ihora ihishura iby'abantu bari kumwe nawe. Ujye ukunda guhagarana n'Imana kandi ugendane nayo, Imana izajya igukomeza, Imana izakuvuganiraho wowe ubwawe utakwivuganira, kandi kugirire neza. Rimwe hari abantu bajyaga bakunda kuza mu rugo kugira ngo mbasengere, nk'abasengera bagataha bishimye, bagera aho batuye kuko baga mu gipangu kimwe, bakagenda bavuga bati twabuhutse umukozi Imana yadusengeye. Undi muntu bari baturanye w'umupagani abyumvise, yari umuntu wabuze urubyaro, ariko nanjye mwazanyanye nkareba iyo Mana yanyu kibaho, baramubwira ati tukujyanye wowe watuvangira watuma umukozi Imana tuzongera kudusengera. Rimwe rero arabakurikira barenga ahinguka acunga aho binjiye yisubirirayo. Bukeye arizana rero sasa, mubonye ikintu cya mbere nabonye mu maso yanjye nahise mbona ibyaha bye, naramwirukanye ndamubwira ngo genda wa munyabyaha we. Aragenda mu kwikanga kwinshi n'ubwoba, hanyuma nicaye numva ijwi ry'Imana ndamubwira ngo subirayo ugende umugaru umuzane umusengere, kuko iriya ni intama yanjye. Imana irambwira ngo uriya afite umutima uruta waba abandi ho rusengera. Ndagenda ndamuzana ku itegeko ry'Imana, ariko mfite amatsiko yo kumenya uyu Imana imubonamo iki. Ndamuzana, maze kumuzana ndamusengera, arambwira ngo afite ikibazo cyo kutabyara, yari amaze imyaka itanu atabyara. Ndamusengera arasama, uwo munsi yahavuye afite n'izina ry'umwana yagombaga kubyara w'umuhungu. Imana yambwiye ngo nyuma y'uzabyara umukobwa abo bana bombuka ari babiri amaze kubabyara. Ariko icyantangaje ni uburyo Imana yitegereza umutima w'umuntu ikawurondora, ikamenya ko ibyo akora nta buryarya burimo. Ariko Imana ikabizi n'abandi baba mu rusengero nyamara bavangavanga ibintu, bene abo ntabwo Imana ijya ibishimira. Imana ikunda abantu bafite umutima umenetse. Ndimo ngenda ngana ku musozo rero, mu bihe bikomeye nibwo wandika inkuru yawe neza. Ujye umenya ko nuca mu bihe bikomeye aba ari igihe cyo kugira ngo Imana yiyerekane ko ibana nawe. Igihe cyose uzaca mu bihe bikomeye, icyo gihe uzamenyera neza ko wagendanye n'Imana kandi nk'umwizerwa. Imana itugirire ubuntu bwinshi cyane kandi dushoboze. Mu bihe byose ucamo muri ubu buzima, mu bihe byose ugenderamo, inkuru zawe zose, ibyakubayeho, wikwemera ko bigutsikamira, fata Imana uyishyire inyuma y'ubuzima bwawe. Nujye ugenda ujye ubanza ubaze Imana nkora iki, Imana izagushyigikira. Gukomera kwawe kuri mu kuba Imana ihagaze inyuma yawe. Impamvu ubona abantu bakomeye, ibihugu bikomeye, ni uko Imana ihagararanye nabyo, yahagararanye nabo, nawe Imana ihagararanye nawe kugira ngo uneshe.
birashobora ko wasubiye inyuma utarakiresa umwami n'umukiza. Soramagambo ngiye kuvuga ngo ufashe gusenga. Umuntu wasubiye inyuma n'umuntu utarakira Yesu umwami n'umukiza. Ntuzigere ukomera ukiba mu byaha. Reka wimike Yesu Kristo nibwo uzaba ubayeho nyakubaho. Vuga ngo umwami Yesu, numvise ijambo ryawe none ndatsinzwe. Kura izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka. Uryandike mu gitabo cy'ubugingo. Umpa imbaraga zo gutsinda icyaha n'igisa nacyo. Amen. Fukamana ikivuzo cyawe, utabyara afate kunda ye, urwaye afate aharwaye, wizere. Tumaze kubona abantu benshi, benshi bakize, tubasengiye hano muri iki kiganiro. Nawe niba ubishoboye, fukama, niba utabishoboye, wizere. Mana turagushimiye kuduhaye ijambo ryawe. Icyama ugagarana natwe. Nkuko uhagararanye na Danieli, intare nizigira icyo zimutwara. Hari intare ziri mu buzima bwacu zishonje. Zinyotewe n'ubuzima bw'abantu n'amaraso y'abantu. Ariko uhagarare ku buzima bw'umuntu wese ukwiringiye. Girira neza uyu utabyara, ugirira neza uyu nguyu urwaye. Umuntu wese uko akwifuza umwereke kandi umuhagarareho. Ngaho mu Rwanda intambara izazi niza atazi, umutabare kandi umwireke. Ngaho utege kuganze ukora ibirenze ibyifuzo byacu. Ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Imana ibahe umugisha buri wa kane saa tatu za mu gitondo nigisha kuri radio Umucyoje na 2:18 tugira ikiganiro cyitwa Isaha y'amahitamo. Tujye tubana saa tatu kugera saa yine. Hanyuma ushobora kutwandikira ibyifuzo bitatu kuri iyo nimero ureba kuri ekara yawe. Dufite groupe y'abantu bakurikira ibiganiro byanjye kuri televiziyo no kuri radio no ku mbuga nkoranyambaga. Ushobora kutwandikira tukagushyiramo nawe niba ubyifuza kujya muri iyo groupe. Hanyuma ushobora no kutwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, X, ariyo bitaga Twitter, ndetse na Instagram, TikTok, hose na Facebook, hose nitwa Evangeliste Xavier Tabagisha. Kuko ubona byanditse kuri ekara yawe. Ndumva ari byo ngibyo. Imana ibahe umugisha rero, Imana ihe umugisha u Rwanda. Shalom.